Ibihe byiza nshuti za Verite TV mukomeza kubana natwe mu makuru tugenda tubagezaho avugwa muri sport muri aya ma equipe yanyu mukunda hano mu gihugu cy'u Rwanda. Nanone nongere ngushimire byimazeyo urwo amaze kuba ukanda subscribe rwose, ndagushimiye cyane ngo kwahisemo neza kuzajya ubana natwe. Nawe rero utarayikanda iki nicyo gihe cyiza cyo kuyikanda rwose, uraza kureba munsi ya video yawe ibumoso bwa telefone cyangwa mu kaboko k'ibumoso munsi ya video rwose uraza kuhabona kabuto ka subscribe uze kuba ugakandaho, biraba byiza ukanze no kamenyetso k'inzogera kugira ujye ubona ubutumwa bugufi muri telefone ukwereka inkuru nshyashya ya sport tubagezaho, dore ko umuvuno wacu ari amakuru ya sport kandi aziri bihuha. Ndatekereza ko za transfer zose twababwiye nta nimwe yigeze ipfa cyangwa se ngo byange, kuko zose zakomeje kugenda zibaho ndetse zikaba dani. Munyemerere rero nimba wamaze kuba ukanda subscribe, munyemerere nimba wamaze kuba ukanda subscribe rwose, munyemerere tuvunagura ingingo z'ingenzi ubundi tuze turambura amakuru muri iyi nkuru yacu cyangwa se muri aya makuru. Dore turaza kwikoza muri ekipe ya Hotspot tubabwire ngo ese amatransferi arimo kugenda avugwamo ni ayahe. Abakongomani babiri rero bagomba guhurira muri ekipe Hotspot nta gihindutse, uwitwa Rirepo ndetse na Jonathan Ifunga we ndetse n'umunsi agomba kuzagerera hano mu gihugu cy'u Rwanda wamaze kuba umenyekana. Twakomeje kugenda tubigaruka mu makuru yacu yabanje, ariko turagarutse ngo tubibavire imuzini muzingo mu buryo burambuye mu nkuru ya ngo twasezeranyije ko tugiye kuza tubaramburira seri reponi muntu ki aje agiye kuza muri Hotspot avuye muri iyihe ekipe. Nanone kandi tukiri mu makuru ya za transfer turatandukira ngo tuve kuri tutarajya ku ruhande gato ngo tuve kuri Hotspot, turaza kubabwira ko uwitwa Ki Kampamba nawe rwose ari umukinyi ugomba kuba ari muri iyi ekipe ya Hotspot rwose. Hotspot ifite intwaro ziremere cyangwa se intwaro twakwita nkaho ari intwaro kirimbuzi. Nanone ekipe ya Police Football Club byamaze kuba bijya hanze ko yabonye umuyobozi mushyashya. Ibyo byose turaza kubirebera hamwe. Nanone ni nako mu nkuru yabanje twababwiye ko rwose ekipe ya Hotspot yamaze kuba isinyisha biri official Emabre Nsabimana. Ni nako kandi twinjiye mu makuru mu buryo burambuye, nimba wamaze kubukanda subscribe munyemerere tuyinjiranemo dutya rwose. Tuyinjiranemo na za update zihari yuko umutoza witwa Rumumba Sostene niwe mutoza mushya rero ugomba gutoza ekipe ya Musanze Football Club asimbuye Adiri Ahmed. Ekipe ya Musanze Football Club rero igomba gutangira imyitozo kuri uyu wa gatanu tariki 14, kandi bakaba bagomba kuzitangirana rwose n'uyu mutoza Rumumba Sostere. Nako kandi ekipe ya Kiyovu Sport igomba kuzana yabonye umutoza mushya biteganyijwe ko rwose uyu munsi aribo agomba kugera hano i Kigali hano igihehe rwose uri buze kumva iyi nkuru yamaze gusesekara hano i Kigali yitwa Kokuris Petros rero ategerejwe kugira hano mu Rwanda uyu munsi. Uraza hari igihe ushobora kumva iyi nkuru rwose yarangije kuba gira hano mu gihugu cy'u Rwanda. Nanone tukiri muri za update, kafu yongereye umubare w'abakinyi amakipe ashobora kwandikisha uva kuri 30 uba 40. Amakipe ubu yakwandikisha abakinyi kugeza tariki 31 z'ukwa 7 aho kuba tariki 20 z'ukwezi kwa 7. Intebe y'abasimbura rero yajyagaho abakinyi 9 aho kuba barindwi, hemewe gusimbuza 5 gusa rwose nibo bemewe. Ubu rero ubwo nk'amakipe yo ya hano mu Rwanda APR Football Club ndetse na Hotspot yasigaranye iminsi igera kuri 17 ubwo dufatiye kuri ino tariki ya 13 z'ukwezi kwa 7 ubwo amakipe hano mu Rwanda asigaje cyangwa se amakipe yose muri rusange asigaje iminsi igera kuri 18 kugira ngo abe yarangije gutanga abakinnyi bazifashisha mu kino ya CAF Confederation ndetse na CAF Champions League. Inako kandi umutoza witwa Rwaka Claude wabaye kapiteni wa Rajeunesse rwose yongereye amasezerano yo gukomeza kuba umutoza wungirije muri ekipe ya Hotspot, nabyo byamaze kuba biba official. Ubwizo ni za update twakomezaga kugenda tubanyuriramo
twirukanka. Yindi update ihari mumaze kumenyera ko rwose mbere ko dutangira amakuru tugira yo muri Rayon Sports cyangwa Apr Football Club ndetse n'andi makipe agiye atandukanye tugira tubagezaho izindi updates zikomeye cyane. Twerekeza muri equipe ya Police Football Club CP Bruce Munyambo niwe muyobozi mushya wa Police Football Club usanzwe ari umuyobozi wa Community Policing nkuko bigaragara kuri web ya Rwanda Police. Kuri uyu mwanya rero yasimbuyeho umuyobozi mushya wa Ferwafa nk'ibisanzwe rwose. Uyu muyobozi mushya wa Ferwafa umaze igihe kitari kinini mu nshingano ndetse akaba anakomeje kugenda yigaragaza yitwa Munyentwari Alphonse. Abenshi muramuzi rwose uyu Munyentwari Alphonse niwe muyobozi wa Ferwafa mu gihe kingana n'imyaka ibiri. Nanone kandi muri equipe ya Hotspur munyemerere tuyinjiremo. Munyemerere rero uburyo tugiye kuyinjiramo tugiye guhera kuri uyu Jonathan ifunga faso we twamubabwiyeho rwose ntago tugiye kumutindaho. Tuze turebere hamwe Youssef Rab utegerejwe hano mu gihugu cy'u Rwanda muri weekend mu cyumweru gitaha. Nanone kandi tubabwire ko uwitwa Niyonzima Olivier Sef ibye ni bucece rwose kuko umwanya we ubwo baraba bazanyeri repo ndetse na Jonathan ifunga faso umwanya rwose yakinagaho birasa nk'ibiri kuba biraba bisa nkaho rwose umwanya we urabufitwe n'abandi bantu. Situzi nimba rwose agomba gusinya muri equipe ya Hotspur nubwo ibiganiro byari bigeze kure gusa makuru hari biravugwa ko rwose nawe ashobora kuza kuba yerekanwa kuko abakinyi equipe ya Hotspur iri gusinyishije kugenda ibasinyisha igihe kingana n'umwaka umwe kuko birimo biragaragara ko target ari Confederations Cup. Rwose nanone andi makuru ari muri equipe ya Hotspur kuri twababye ko tugiye kuza kuri izi transfer z'abakongomani munyemerere duhere kuri iyi ngi tutari twarababwiye. Ikipe ya Hotspur nyuma yo gusinyisha abakinnyi benshi kandi bakomeye bakina mu myanya itandukanye yo mu kibuga ubu noneho igeze kuri rutahizamu Makambi Rirepoyes. Uyu Makambi ni rutahizamu ukomoka mu gihugu cya Repubulika ya Demokarasi ya Kongo rwose yavuze tariki 20 yavutse tariki 27 Nyakanga 1997 1997 ubu akaba ari kuzuza imyaka 26. Uyu mukinyi akinira ekipe y'igihugu ya Kongo nkuru akaba yakiniraga Arahiri Club yo muri Sudani. Uyu rutahizamu kandi yakiniye amakipe arimo harimo ikipe yitwa Mbabane Saurozi ndetse niyitwa Renaissance ndetse na Vita Krebe. Amakuru yemeza ko ibiganiro biri hagati y'impande zombi byabayeho. Amakuru nyina hari aremeza ko ibiganiro ku mpande zombi byabayeho gusa umukinyi akaba yifuza amafaranga menshi bishobora kuba byagora ikipe ya Hotspur kuyamuha. Uyu mukinyi akina yataka gusa ashobora no guca ku mpande by'umwihariko ku ruhande rw'iburyo. Ngayo nguko rero ayari repo River Peace Makambi twe twabisezenyeje ko turi buze kuba kubita updates zose kuri uyu mukinyi. Murazi yumvishirije rero munyemerere duse nkaba closing ariko nanone ntitwa closing tutababwiyeze nko kuri iyi equipe yanyu ya Apr Football Club. Muri equipe ya Apr Football Club rero nta byinshi byo kuvugamo bihari cyangwa se nta byinshi birimo kugenda bisohokamo ahuko wenda igihari yuko uwitwa Uwiduhaye wavuye muri Police Football Club nawe mu minsi yasize yamaze kuba yerekanwa nk'umukinyi wa Apr Football Club ni na nyuma yuko iyi equipe ya Apr Football Club yagize itya ikoza ifata umweyo irashungura rwose yirukana abakinnyi batari bakiya muri iyi equipe aho twababyira aya mazina kuba tarabashije kuyakurikirana bari barangajwe imbere rero na Manishimwe Jaber itangishaka
Kabureze Rwabuhihi Placide ndetse na Ishimwe Fiston Ndikuma na Fabio Nsanzimfura Kedin ndayishimiye Diedone Widuhaya Bobakari Nsengimana Irishadi Mugisha Boneri ndetse na Mugisha na Mugunga Ive uyuwe ni Intizanyo ndetse na Ishimwe Aniseti bivuga ko bose bagomba kwerekezwa gutizwa muri ekipe ya Mukura Victory Sport. Nibyo rero birimo kugenda bivugwa muri ekipe ya APR Football Club byinshi twanakomeje kugenda tubigaruka nkaho umutoza umutoza wari ugomba kuyizamo witwa Petrovic cyangwa se Jombiri Petrovic rwose ubungubu ubuzima bwe bukaba buri mu kaga cyangwa se kubera ikibazo cy'uburwayi ntago agomba kuba aza muri iyi ekipe ya APR Football Club ahuko harimo kuvugwamo umutoza ukomoka mu gihugu cy'abaturanyi cya Repubulika iharanira demokarasi ya Kongo umutoza tukabubagejeje mu nkuru zacu zabanje ariko munyemerere tuze kumutindaho nanone mu nkuru iri buze kuba ikurikira ingi y'inambararikire no kuba mudukurikira rwose nta kiri usabwe n'ukana subscribe uyu rugo turi buze kuba dusohoye byinshi birimo kugenda bivuga muri ekipe yanyu ya APR Football Club tutagezeho byinshi byo kuyivugaho muri iyi nkuru irimo kugenda igana ku musozo rwose turaza namwe bakunzi ba APR Football Club ntago turimo kugenda tubicisha irungu mukomeza mugira